Icyambu cyo mu kiyaga cya Mugesera ni kimwe mu byari bikunze kwifashishwa n'abacuruzi batandukanye bavaga mu turere twa Rwamagana ndetse no mu mujyi wa Kigali berekeza muri imwe mu mirenge y'akarere ka Ngoma cyane ikora ku kiyaga cya Mugesera. Abenshi muri bo ni abacuruzi bambukaga bagiye gushaka imboga n'imbuto bikunze kwera muri iyi mirenge, nyuma nabo bakabyambutsa babizana mu masoko atandukanye yo mu mujyi wa Kigali. Iyi niyo mpamvu bamwe mu batuye muri iyi mirenge ya muri Ngoma bavuga ko bahuye n'igihombo gikomeye nyuma y'aho ubwato bifashishaga mu kwambutsa abantu n'ibintu bupfiriye. Kuri ubu ngo hakaba hashize imyaka isaga ibiri. Bahombye byinshi, icyo cyumba kigikora n'imodoka zarambukaga zikajya iwacu hariya zikaza gufatayo ibitoki zikajya gufatayo izinanasi zose, ariko ubu ngubu aho icyumba cyapfiriye ubu ngubu mbese urabona ko inanasi turinda kuzizana mu mato cyangwa mu bundi buryo ariko buvunanye. Icyumba rero kikiriho twagenderaga make kandi tukambutsa ibintu byinshi kandi tukagenda ku buryo turi benshi kandi umutekano nyine uhari nta kibazo. Icyumba cyacu aho icyo twahombye ni uko cyazaga mu masaha nko hagati tukagenda ntidutinde hano cyane. Ni ukuvuga nk'ubu tuhageze saa saba turategereza isaha yose. Ariko nk'igihe zeze urabona ko aba nk'umweru w'imyaka kwera, ikibazo nyine turakivukisha ugasanga umuhinzi wazo yahombye. Kandi uvanga inanasi zishobora nko kwera nk'ukwezi kumwe zikaba zireze ubundi zigahundura, icyo gihe umuhinzi nyine aba yatayemo. Icyombe cyo cyarapfuye byo kimaze n'igihe, nuko byatugendekeye. Kuri iki kibazo ubuyobozi bw'akarere ka Ngoma ari nabwo bwari bufite mu nshingano imicungire y'ubu bwato bavuga ko magingo ya bafite gahunda yo kubuha koperative yiyemeje kubusana nyuma ikabubyaza umusaruro. Afrodis Nambaje ni umuyobozi w'akarere ka Ngoma twavuganiye ku murongo wa telefone. Hari abaturage bafite koperative hariya Mugesera n'ubundi isanzwe ikora imirimo yo gutwara abantu mu mazi yitwa Avuga Neza. Igihe twatekerezaga ibyo kwaba twabugurisha abashoramari cyangwa n'abandi baratubwira bati ariko natwe twabishobora, turababwira ngo bategure umushinga bawunyuze mu nama njyanama yabo y'umurenge bawusuzume barebe ko bishoboka. Umushinga barawutegura, urwego rw'akarere rurabasura hanyuma tukibabohereza ku rwego rw'akarere. Icyo twakoze nk'ubuyobozi bw'akarere, umushinga twawugejeje mu nama njyanama, ubu ngubu komisiyo ishinzwe ubukungu irimo irawusuzuma kugira ngo irebe ko bariya abaturage biteguye gukoresha buriya bwato bugasubira mu bwato kandi bukabyara n'umusaruro ukwiye. Kubera igitekerezo cy'abaturage cya koperative Bambuka Neza gihari tukaba tugifite, ntabwo twajya gushakisha hano kuko byaba ari byiza ubwato bukoreshejwe n'abakorera hariya basanzwe bambutse imyari inanasi cyangwa bambutse abagenzi. Uretse kuba ubwato bwarifashishwaga mu rwego rw'imihahiranire muri aka gace, ni nabwo bwifashishwaga mu migenderanire y'uturere twa Ngoma, Bugesera na Rwamagana two mu ntara y'Iburasirazuba. Ibi kandi bikaba byarafashaga abaturage bo muri utu turere kugera mu mujyi wa Kigali batarinze kuzenguruka.